twayobotse imana y'igipindi imana twiringiribaho iyo utanze amahoro nta utera amahane kera nkiri umwana umuririmbyi watumye nkunda amajwi manini yitwa butera Knowless kimwe cyonyine wakwinjirana mu nzu ahantu ugiye ku birakomeye kimwe reka ngusuhuze kandi nkwifuriza ibihe byiza cyane wowe mukunzi wa Itabaza kandi wahisemo kudukurikira uyu munsi by'umwihariko muri iki kiganiro tugiye kugirana n'umuhanzi kazi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana itwa Vumilia Mfitimana mbanze mbisegureho kuba iki kiganiro kibagezeho nyuma y'igihe twari twabatangarije ariko byatewe n'impamvu za tekinike ntabwo ari impamvu natwe zaduturutseho rero mudukurikiye muri mu bice bitandukanye by'igihugu cy'u Rwanda no hanze yacyo ku migabane itandukanye turabashimiye kandi turizera ko mumeze neza nitwa Sami Celeste ninjye tujye kubana nk'uyoboye iki kiganiro hanyuma umutumire tujye kubana nk'uko nari nabibabwiye yitwa Vumilia Mfitimana Vumilia ikaze kuri Itabaza TV murakoze cyane amakuru Vumilia amakuru ni meza ndashima Imana umwaka mushya muhire yego kuri twese umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri turacyari mu ntangiriro zawo kuri wowe umwaka wawutangiye ute murakoze umwaka nawutangiye neza nari ndi muzima ntarwaye nta nubwo ndi ndwaje mbese nawutangiye neza nshima Imana umwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na rimwe so wawushoje ute nawe ni neza nawusoje amahoro kuba ndi muzima ni ikintu kiba gikomeye gisumba ibindi byari amahoro Vumilia Mfitimana abenshi bakuzi bakuzi nk'umuhanzi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana ariko kandi ukanaziririmba dusangize muri makeya impano yawe yo kuririmba yatangiye ryari ni ryari wamenye ko ufite impano yo kuririmba murakoze kuririmba byo nabitangiye kera nkiri mutoya kuma umwana aba yiga kuvuga no mu byo nigaga kuvuga no kuririmba ubwo byazagamo kuko nabanaga n'abantu baririmba nakuriye mu biganza by'abantu bakunda indirimbo bakunda kuzumva bakanaziririmba nanjye rero mu gihe cyanjye cyo kwiga gutangira kuvuga no kuririmba biziramo ndi umwana muto wo muri icyo kigero nararirimbaga ariko nyine by'abana aho nkuriye nabwo nkakomeza nkaririmba mu makorali yo ku rusengero y'abana muri korali z'abana ku rusengero harya wambajije ngo byaje bite uzi sinabivuze byatangiye icyo gihe mu mwaka ntiyuka ndi umwana yego hanyuma yenda abantu bakuzi nk'ubu ngubu nk'umuhanzi uririmba unandika ariko yenda mbere y'uko tubigeraho ubusanzwe ku muntu yenda utazi Vumilia wamubwira ko Vumilia ari muntu ki okay Vumilia ni umukobwa umaze kuba gakumi ni umukobwa uvuka mu karere ka Huye murenge wa Maraba mvuka mu muryango w'abana batanu akaba ari njye mukuru muri bo nkaba ndi umwizera w'itorero ry'abadivantisite b'umunsi wa karindwi nkaba ndi umwanditsi n'umuririmbyi w'indirimbo zo guhimbaza Imana sibwo hari icyo nibagiwe singerageje uragerageje cyane ukaba uri inkumi wabivuze wabikomojeho yego ibyo ngibyo byabaye kereka niba hari ikindi wumva wababariza
Ndo wakenera ibirenze aho ngaho. Ndabizi ko ufite imbuga ukoresha yazakubaza, ariko hari nk'ikibazo buriya abantu bahise bibaza. Iyo uvuze ngo agakumi, hari ibindi bintu abantu batangira guhita batekereza, ariko bazagwa inkumi se, iyo umuntu yabaye inkumi yaretse kuba umwangavu, bahita batangira kwibaza ati se buriya afite sheri. Hari icyo wabivugaho se, cyangwa bazabikenera bazaze inbox? Umuntu uzakenera ibyo bintu azaza ambaze twiherereye. Hanyuma Vumilia, mbere y'uko uba umuhanzi ku giti cyawe, hari amakorali y'abana waririmbyemo nk'uko wabitubwiye, haba hari n'amakorali se y'abantu bakuru waririmbyemo? Yego, amakorali y'abantu bakuru nayo yaririmbyemo. Ubwo wari ugeze nko mu kihe kigero? Natangiye kuririmba amakorali nakwita y'abantu bakuru aho ngiriye muri secondaire, ndangije kwiga primaire. Urumva korali y'abana biga secondaire ntabwo baba bakiri abana cyane. Nyuma yabwo ntangiye no kwiga kaminuza, naririmbye muri korali y'abantu bakuru. Yego, naziririmbyemo muri icyo kigero. N'ubu ndirimba muri korali. Hari korali ndirimbamo. Ndirimba muri korali yitwa gute Vumilia? Yitwa Pilgrim's Hope. Ni iyahe? Ku itorero ryacu, Rayona. Kuri Eglise Mbere? Niko bahita. Vumilia, aho muri ayo makorali yose wabayemo, haba muri mu y'abana no muri iyo ngiyo urimo, ntayahe, ni irihe jwi waririmbyemo cyangwa ayo wakundaga kuririmba? Mu busanzwe nkunda ijwi rya Ruta, niryo nkunda, ariko biterwa n'umutoza. Hari igihe ansaba kuririmba soprano, ariko njye nkunda Waruta. Wigeze ugerageza kuririmba soprano yo hejuru? Kuko impamvu mbikubajije ni uko ku bantu basanzwe bakurikira ibihangano byawe barabizi ko ufite ijwi rinini. Yego, njye mbigerageza. Nubwo biracyakunda? Yego. Ubundi se ijwi ryawe rinini ryaje rite? Ariko buriya si indirimbo ko mvuga. Ukundi kuvuga siko ndirimba? Abo, ntekereza ko ariko ijwi ryo hejuru nubwo ndiririmba riramvuna, nsaba imbaraga nyinshi, nkoresha iri ryanjye nyine ndinga n'uku, kuko niryo ritamvuna, niryo ritansaba imbaraga zirenze. Yego, ariko no mu busanzwe nkunda amajwi manini mu baririmbyi. Ahari banza ariyo mpamvu ryo ryambangukiye. Nde muririmbyi ufite ijwi rinini wa kwenspiye, niba ariko twabyita wanyesipiye? Kera nkiri umwana, umuririmbyi watumye nkunda amajwi manini yitwa Butera Knowless. Niyo watumye nkunda biriya bijwi mva bibyoshye. Hari n'abandi ariko niwe nabanje kumenya. Butera Knowless. Yego, ntabwo ari indirimbo zo guhimbaza Imana, ariko nyine indirimbo ze zangwaga mu matwi nkumva afite ijwi ryiza nishimiye. Tujye rero noneho kuri kariyeri yawe isoro, uririmba wenyine, byatangiye ryari, biza gute? Ntangira kuririmba njyenyine. Uburyo byatangiye ni inkuru y'imvanga nayo. Njya gutangira ndibuka umuproducer umwe yamenye ko nabasha kuririmba ndi njyenyine, kuko ntari njyenyine, kuko yari yambonye ahantu mu materaniro ndi kuririmba muri korali bisanzwe, ariko ari njye uyoboye ijwi rya soprano. Umuproducer ari muri iryo teraniro aransaba ati ko mfite abana bari muri studio, bikaba biri kubagora, wazaza ukamfashije, ko numvise ufite ijwi ryabishobora. Ndamwemerera njya kufasha abo bana. Hanyuma rero hari harimo n'indirimbo iterwa n'umuntu umwe, nayo nyibafashamo
producer arambwira ati ariko uko numvise ijwi ryawe riberanye no kuririmba ryonyine ko numvise biryoshye ukuntu ngo nyine urakoze tu ati reka tuderanje ariko turebe dukore indirimbo nta ndirimbo ufite wabuze mu mutwe wenda waba waranditse ngo tuyikore turore donc bitangira gutyo indirimbo ndayimuha arayikora yitwa impanda y'Imana arayikora nyuma arayirangiza ndibuka yafashe iyo ndirimbo ashyiraho agafoto kanjye ayisharinga abantu barayikunda donc mu mitwe y'abantu hazamo ko nshobora kuba nabaye umuhanzi nubwo bari baruze indirimbo imwe abona feedback nziza kuko icyo gihe nari umwana nari nkiri muto y'ukuntu nta na telefone nagiraga ya smartphone ngo wenda menye ibiri gucaracara ariko icyo gihe abantu barayikunze hanyuma arambwira ati indirimbo ko bayikunze akajya anyereka dore ibintu abantu bari kuvuga twaretse tugakora indi tukareba donc yabikoraga ari ukweseye mbona ari ibintu byoroshye cyane ndemera dukora indi yitwa hari Yesu nayo abantu barayikunda batangira kwibwira ko nabaye umuhanzi nyuma yabwo twakoze n'indi ndumva twarakoze indirimbo enye ariko njye ntemera ko ndi umuhanzi ari wari buzifite gutyo tu hanyuma rero nyuma abantu batangira gutekereza ko nabaye umuhanzi batangira kujya abantumira mu bitaramo nkabihunga kuko numvaga ntari umuhanzi nambwira atari uko nyamara nkurikije feedback ndi kubona ibintu izi ndirimbo zarakunzwe ku rugero rwazo ibi bintu ntushaka kubigira seri yego naho urwo rugendo rwahereye abantu barabikunda hanyuma bakajya abantumira ariko nkasa n'ubihunga nibwo rero umuntu navuga wanzanye mu muziki yambwiraga ati ibi bintu ntushaka ntubihunge ati kuba abantu barishimiye ibyo ukora ni ibintu byiza ni n'impano y'Imana umunsi umwe abantu bashaka kuntumirira bamucaho kuko urumva niba bazisharinze bamubaza uko bambona arabwira ati mbere wangiye kuri iyi nshuro ntiwange anshakira indi miziki rwose Imana imuha umugisha yagize uruhare rukomeye anshakira indi miziki njya kuririmba mfite nk'indirimbo esheshatu ntangira kuririmba gutyo imbere y'abantu ndi njyenyine navuga ko ari uko urwo rugendo rwatangiye kuko iyo nshuro naririmbye yonyine yahise ikurikirwa n'izindi nyinshi bitangira gutyo wari usanzwe uririmba mu makorali ariko noneho umuntu arakugira inama ati buriya ushobora no kuba umuhanzi utubwiye ko mwageze ku ndirimbo enye uta muri wowe bitarazamo kuri umuhanzi kuki wageze ku rwego wumva uri umuhanzi noneho ahubwo ukwiye kuririmba wenyine kandi no kuba muri korali ntacyo byari bigutwaye na mbere bo uko byatangiye nabikubwiye n'ubundi nakoze izo ndirimbo abantu barazikunda nkajya mbona feedback nziza nkakora n'indi muri korali ntacyo byari bintwaye nta nubwo nayivuyemo nakubwiye ko ntiririmbamo ariko no kuririmba ndi njyenyine nabyo ntacyo byari bintwaye cyane ko nabonaga abantu bifasha bakambwira ko hari icyo byabamariye nimwe mu mpamvu yatumye ntabireka ukora indirimbo nyinshi zirenga enye eshanu esheshatu zirindwi none ufite n'iyitwa ibaho indirimbo nshya yawe imaze igihe gito isohotse iyi ndirimbo ikubiyemo ubuhe butumwa yandika uvuga uti reka nyiririmbe nyitangarize ubutumwa abantu n'iki wari ugamije yego murakoze indirimbo nshya ihari imaze umunsi umwe hanze yitwa ibaho navugaga imana navugaga kwibaho ubutumwa buyikubiyemo ni ukugerageza kwibutsa abantu ko imana ibaho ko mu buzima bwacu bwa buri munsi tuyibona mu gice cyawe cya mbere
navugaga ko hari igihe mu mubabaro hajya hava umunezero ukumanjirirwa umuntu yabuze icyo yakora Imana ikahavumbura ibisubizo igihe ibintu twabonaga biri mu rupfu Imana ikahindura ubuzima uko ibishoboye kandi tukabimenya ko ari ibikoze hanyuma rero muri refure yayo navuga ko Imana twiringira ibaho ntabwo twayibutse Imana y'igipindi Imana twiringira ibaho iyo utanze amahoro nta utera amahane niyo yonyine ishobora ibyananiranye nkahamagarira abantu kwizera kuko itagikoza isoni mu gitero cya kabiri cy'iyo ndirimbo nibutsaga abantu ibitangaza Imana yakoze mu minsi yahashize yakoreye abakurambere bacu mu kwizera kuvuga ibitangaza Imana yakoreye Abisirayeli bambuka inyanja itukura ikabacira inzira n'igitangaza gikomeye mvuga uburyo Imana yatabaye Daniyeli mu rwobo rw'intare ni igitangaza kubona umuntu agera mu ntare zishonje ntizimurye ijoro ryose rigacya ni igitangaza kubona abasore batatu bajugunywe mu itanura ry'umuriro bagasohoka ari bazima Imana rwose ikahuzuza amafu ntihagire icyo aba nibutsaga abantu ibitangaza Imana yagiye ikora kandi ku musozo w'icyo gitero navuze ko no mu buzima bwacu Imana turayibona mu buzima bwanjye n'ubwo Imana irakora iyo ndirimbo muri rusange yibutsa abantu ko Imana ibaho twaba tubabaye twaba twishimye Imana irahari kandi imirimo yayo iragaragara mu byiza no mu bibi ibihari ku bwacu yego n'ubwo butumwa buri muri iyo ndirimbo iyo wandika indirimbo uba kugira ngo indirimbo uyandike kuko uri n'umwanditsi w'indirimbo bigenda gute kugira ngo wandike indirimbo biva he bo biterwa ndirimba kenshi ntabwo mfata ikayi n'ikaramu ngo nzandike njya kumva nkumva zinjemo zimanutsemo wenda naba nkanuye naba ndyamye nijoro nkarota ndi kuyiririmba cye nkaba nicaye gutya nkumva injemo amagambo na melodi yayo gusa iyo bigiye kumbaho ibyo bintu biterwa wenda n'ibintu mazemo iminsi ibintu maze igihe numva ibintu maze igihe mbona nibyo bishobora gutuma wenda amagambo y'iyo ndirimba aboneka ariko ntabwo navuga ngo bingendekera njya kumva nkumviraje nicyo gisubizo birizana nk'iyi ndirimbo ibaho yaje bitewe n'iyihe mbarutso nani maze igihe mu bwonko bwanjye harimo kwibaza ku buryo mbona abantu bari gucika intege mu by'urugendo rwa gikristo abantu bari kugenda bahinduka bashidikanya Imana uyu munsi nkabyibazaho nkavuga ariko uyu muntu uko abivuyemo ariwe wari ubirimo cyane mu bigaragara aguye ate donc ibintu bikaba ku muntu akagera ahakana Imana bimba mu mutwe gutyo igihe kiragera nyine iyi ndirimbo iriyubaka ariko bitewe n'uburyo nabonaga abantu benshi bari kugenda bahakana Imana kandi bari basanzwe bayizera haba yasohotse mu buryo buri lyric video waba ufite gahunda yo gukora video yayo iri officiel noneho yego nzayikora mu minsi iri imbere muzayibona rwose abantu bayitegereze ni iki rero ubwira abantu yenda indirimbo zawe hari style zifite wumva nyine ugahita wumva ni Vumilia Mfitimana hari indirimbo waba warigeze wakira feedback ivuye ku buryo utanga message yawe yenda bakakubwira bati ukoresha nk'amagambo adahita yumvikana y'ikinyarwanda kuko uretse no mu ndirimbo zawe ngiye tujya tuganira ariko nkumva urakoresha amagambo asa n'amagambo y'umwimerere nyine atari amagambo yoroheye ku buryo yapfa kumvwa n'aba.com izo feedback nawe ujya uzakira yego ndazakira cyane
Shira feedback azimbaza ngo ari kuri jambo risobanura iki? Cyese kabwira ko ngo nshaje mu mutwe. Ya nkizo nge nzakira. Sicyumba jije yego ndazakira. Ubundi se ayo magambo yavana he? Na magambo y'ikinyarwanda. No, na magambo y'ikinyarwanda kuba ndi muto ntabwo bisobanuye kutamenya ururimi rwacu. Nta nubwo nduzi cyane. Ntabwo nduzi cyane ariko nkunda gusoma ibitabo by'Ikinyarwanda. Ubwo nyine iyo nkujeje ijambo mba ndishobora ko ribaho kandi nararisomye. Yego. Mu muziki wawe wakoze kuva icyo gihe kugeza ubu ngubu, ni ikihe kintu cyaba igifatika cyangwa ikidafatika wishimira wawuvanyemo? Ikintu nishimira mu muziki wanjye kurusha ibindi, ndavuga ibintu bibiri. Ni uko maze kumenya ko hari abantu mfasha. Hari abantu mfasha mu buryo, gusa mvuge mu buryo bw'amarangamutima. Ibyari amarira kuri bo bigahinduka wenda umunezero, kuko banyumvise bakaruhuka bari bihebye. Kumenya ko abo bantu bariho biranshimisha. Numva ko Imana ibampesherezaho umugisha. Icya kabiri, muri uyu muziki nungukiyemo inshuti. Nagize abantu benshi. Burya kugira abantu ni byiza. Icyo ni ikintu gikomeye numva nungutse, kugira inshuti zingana nk'izo mfite. Ndabikunda, byaranshimishije kunguka abantu. Haba hari igihe wigeze kubaho ngaho ukavuga utariko ibi bintu wabihagarika? Yego. Byari byagenze gute? Nigeze kumva nabihagarika. Donc urabona ibi bintu iyo ukoze indirimbo abantu bakayikunda, uhita ujya kuri pressure yo gukora indi. Ni ibintu byikora direct. Utibaza ngo noneho ubutaha nzakuraho indi nzayikorane. Noneho rero kujya kuri izo pressure, nta n'amafaranga mfite yo kubikora. Kumva ari ukuntu bishaka kunsiteresa cyangwa ubundi uwaba mbiretse uhabireka nkazaba nkabona nkazabisubiramo. Kera narakuze naragize amafaranga, nigeze gutekereza kubireka kubera kubona binsaba amafaranga ntafite. Ubu rero tugarutse gatoya kuri ya ndirimbo nshya yawe ibaho, n'ubundi ni Imana wavugaga nk'uko wadusobanuriye. Iyo ndirimbo rero ubu ngubu umuntu ushaka kumva ubutumwa bwayo hari abayibonye, nabonye bamaze no kuba benshi. Umuntu ashatse kuba yakurikira iriya ndirimbo atari muri bya 2016, wamurangira ko yayivana he? Ubungubu indirimbo zanjye zose ziboneka kuri channel yanjye ya YouTube yitwa Vumilia Official. Indirimbo wakenera yaririmbwe nanjye wayihasanga Vumilia Official, niho wasanga indirimbo zanjye kuri ubu ngubu. Yego. Kandi uwo muntu yaba atarimo n'ibiriya 2016 nawe akiyongeramo. Kwiyongeramo ntacyo bitwaye, gukanda subscribe kuri kariya kabara gatukura ugakandaho gagahinduka umukara, ugakanda no ukasogera kugira ngo indirimbo nshyizeho nsangije abantu nawe uyibone mu ba mbere. Ntacyo biba bitwaye, ntacyo byangiza kuri telefone yawe, ntacyo bikwangiriza. Ubaye warakunze ibyo nkora wabikora ubugize neza. Ntacyo byangiza kuri telefone yewe no kuri mudasobwa. Ari abantu burya bazi ko gukora subscribe ngo byica telefone. Yari urambwiye ati biriya bintu ngo bizana virusi muri telefone. Siriya bintu bizana amavirusi? Biriya bintu nta mavirusi bizana pe. Ntayo. Nta kintu na kimwe byangiza kuri telefone. Kibituma ugabanuka ibiro. Nibyo. Kandi biba ari byiza. Vumilia Mfitimana, turi gusoza, turi kugana ku musozo w'ikiganiro twagiranaga. Mbere y'uko nkubaza utundi tubazo tundi two mu buzima busanzwe, ariko se ni iki ubwira abantu, abakunzi b'ibihangano byawe? Ok,
okay, ubwo ngiye kuvugana n'abakunzi banjye ibihangano byanjye bakunda ibyo nkora. Icya mbere ni ukubashimira. Ntabwo bose mbashije kuba mbazi, ariko ari abo nzi, ari nabo ntazi. Ndabashimiye pe, Imana ibamugisha. Njya mbona uburyo bamfasha, uburyo bamba hafi bakamfasha kugeza indirimbo nakoze kure. Imana ibahere umugisha. Kunkunda kwabo ndakuzirikana, nanjye ndabakunda. Yego, nibwo butumwa mbafitiye. Hanyuma abatari basanzwe yenda bakuzi bakumenya ubu ngubu, ariko bakumva baragukunze, ubu ni iki wababwira? Abumva bankunze ndabashimiye, barakoze kunkunda. Ni karibu mu bakunzi banjye, ababishobora babimenyesha, abatabishoboye bakunda kwicecekera bajye bankurikiranira ku mbuga nkoranyambaga nkoresha. Nkoresha Instagram mu mazina yanjye Vumilia Mfitimana, nkakoresha Facebook mu mazina yanjye yo ngayo Vumilia Mfitimana, no kuri channel ya YouTube yitwa Vumilia Official. Bankurikira, baba ari abashoboye kuvuga bakajya bamvugisha, ari abashaka kwicecekera bagakurikira bicecekeye, nta kibazo. Gusa bamenye ko nanjye mbakunda. Vumilia, naganiriye n'amakorali menshi n'abahanzi bakunda guhura n'ikibazo cy'ubushobozi mu bifatika. Ugasanga bafite ibihangano ariko nanone ubushobozi. Ubu noneho turi mu bihe bya Covid, aho ibintu byazambye. Ugasanga ubushobozi bwo gutunganya ibihangano ntabwo biboroheye. Ni ikibazo rusange ku bahanzi n'abaririmbyi muri rusange. Hashobora kuba hari umuntu, ndizera ko nawe icyo kibazo uhura nacyo. Of course, yes. Nicyo gusa ahubwo. Habaye hari umuntu akavuga ati ari kuriya mukobwa ndifuza kuba hari inkunga yanjye namutera inkunga. Ashobora kugutera inkunga yenda y'ibitekerezo, ariko bikaba ngombwa uko aguhamagara cyangwa muvugana mukandikirana, cyangwa se yenda agakoresha n'inkunga y'ibifatika. Uwo muntu yanyura muri buriya buryo wari utubwiye bw'imbuga nkoranyambaga ukoresha, cyangwa hari n'ubundi buryo yakoresha? Bo, byaterwa n'icyamworohera. Yanyandikira akambwira ko yifuza kumfasha kuri ziriya mbuga nkoranyambaga nababwiye, yashaka gukoresha uburyo busanzwe bwa telefone amvugisha, byose biremewe. Ugiye kuri channel yanjye ya YouTube Vumilia Official, muri description usangamo imwe mu myirondoro yanjye, harimo na nimero yanjye ya telefone, niyo nkoresha. Urumva, ntabwo wambura ushaka kumfasha. Wabonye nimero yanjye ya telefone nkoresha umunsi ku munsi, waba wambonye. Yego. Vumilia Mfitimana, umukobwa w'umunyarwandakazi, umwizera w'itorero ry'abadiventisiti b'umunsi wa karindwi. Reka ibyerekeranye n'umuziki n'ibyo twaganiraga tumere nk'ababisubikiye aha ngaha, ngo ushimire ko witabiriye ubutumire. Hanyuma nkubaze ibindi bibazo byo mu buzima busanzwe. Ntabwo turashoje, none uratangiye. Ntabwo dusoje. Okay. Vumilia Mfitimana, ninde ufataho nk'icyitegererezo mu buzima bwawe? Mu buzima bwanjye. Mu buzima. Umuntu uko w'icyitegererezo kuri wowe, bwo bakunda kwita role model? Ni mama wanjye. Nkunda uburyo abaho. Urumva, umuntu tumaranye imyaka irenga 20, hari uburyo yangiye mu maraso cyane, kandi imico ye irankomveka cyane. Rero niba ari uko ari umubyeyi wanjye, niba ari uko wenda mukunda bikomeye, ariko ni we nyine uburyo abaho birankomveka, nkumva kumwigiraho rwose ari ibintu nifuza kumera nkawe mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Vumilia w'umunyarwandakazi, w'umwizera w'itorero ry'abadiventisiti w'umukobwa, kuri wowe umukobwa wambaye neza aba yambaye ate? Umukobwa wambaye neza kuri njyewe ni umukobwa wambaye umwenda ufite isuku, umwenda ufuze kandi ukaba umukwira, utari umwenda ugaragaza imyanya y'ibanga. Kuri njye aba yambaye neza.
Vumilia uvuka mu karere ka Huye. Urabizi u Rwanda rugizwe n'intara zingahe? Enye n'umujyi wa Kigali wa gatanu. N'umujyi wa Kigali. Watubwira uturere dutanu uzi mu ntara y'Iburengerazuba. Iburengerazuba? Okay. Uturere dutanu. Mu Burengerazuba hari akarere ka Karongi. Hakaba akarere ka Ngororero. Hakaba akarere ka Rubavu. Hakaba akarere ka Nyamasheke. Hakaba n'akarere ka Rusizi. Tutanu twuzuye. Niba tutanu twuzuye. Agataho n'abantu bari muri Nyabihu. Abantu bo muri Nyabihu tubasuhuze. Ngororero wayivuze, Rubavu wayivuze, Karongi niyo wahereyeho, Rusizi na Nyamasheke niyo wahereyeho. Abantu muri aho ngaho rwose turaba kari utambitsemo nk'ubiyo binanira kuko ntabwo byakunaniye warize geography ukansebye imbere y'abantu. Ni irihe somo wakundaga muri ukiri muri primaire niba wibuka? Nkiri muri primaire amasomo yose nayakundaga uretse imibare. Imibare ni isomo rikomeye sami. N'ubu sindebaho, n'ubu ngana ntiyasinjya ndebaho. Imibare byaranze? Imibare mana abantu muyishobora mwubahwe, ariko nawe ntayo ushobora. Ariko nibura amafaranga uzi kuyabara? Ku mafaranga ndi mubi cyane ndayobara. Ariko bya bintu biba bimanukuye ngo byabaye igisingo by'amayinite gake, amayinite gake mbiza amazina ariko simba nzi ngo bituruka. Akunda agashimisa nibura. Burya shimi nayo ni nk'imibare. Wambajeho muri primaire, tugeze muri secondaire buranashimiye ihinduka imibare. Ari imibare biriya bintu biba bisobekeranye, hari ukuntu bikomerama. Waguha amahirwe cyangwa se niyo bitaba bibaye amahirwe ukaba wabiharaniye ukayobora icyiciro cy'abari n'abategarugori muri yunyoni y'itorero ry'abadiventisiti umunsi wa karindwi mu Rwanda, niki washyiramo imbaraga? Imbaraga zanjye nazishyira mu myaka iri imbere, bikantera kwita ku bakobwa kurenza uko nakwita kuri ba nyina. Ba nyina buriya nubwo baba bakeneye kwitabwaho mu buryo bumwe cyangwa ubundi n'umuyobozi wabo, ariko kubera ko naba nifuza abagore beza mu gihe kiri imbere, nakwita ku bana b'abakobwa, haba kubagura mu bitekerezo, kubigisha uko bitwara kugira ngo bazavemo ba mutima abamifemo beza. Yego. Uramutse ugiye kwinjira mu nzu, bakakubwira ngo mu nzu ugiye kwinjiramo nta winjizemo ikintu kimwe cyonyine, ikintu kimwe cyonyine aba ari cyo winjizamo, kuvuga ngo yenda nta kibazo niba icyo kintu atari icyo kurya, nta kibazo cy'inzara uzigera ugira. Niba icyo kintu atari umwambaro, nta kibazo cy'imbeho uzigera ugira. Niki wakwinjirana? Kimwe cyonyine wakwinjirana mu nzu ahantu ugiye ku birakomeye. Kimwe ikintu cya mbere ni amakuru. Se nkwiyemere niyo najyana. Telefone. So wese ibyo bivuga ngo udafite amakuru agwa mu makuba. Iyo umuntu adafite amakuru agwa mu makuba. Hanyuma Vumilia, turi kugana ku musozo, ni ikihe kibazo utajya ukunda ko abantu bakubaza? Mu busanzwe ntabwo nanga kuganira n'abantu wenda ngo bambaze uko ntekereza ibintu cyangwa n'impamvu y'ibintu byabaye, ko hari ibibazo bimbangamira.
ngo guhora n'umuntu agahita ambwira ngo ngo kwabaye urubonke bugabanya ibiryo ngo kumbaza ko nabyibushye bumbangamiye cyangwa ngo ko nananutse ibyo bintu mba nsanzwe mbizi ko nananutse cyangwa nabyibushye ntabwo ari ngombwa kubimbaza ntabwo kunanuka wenda nabo ntabwo ari icyaha nta nategeko ry'Imana ribuzanya kunanuka nta n'iribuzanya kuba umubiri wanjye wakwiyongera ku buryo mbaza ngo kubera iki ntabwo nzi bikorerwa mu mubiri sinzi uko bikorwa ubwo Imana iba yabyemeye ko mbyiwa cyane nanuka ntabwo nkunda umuntu ubimbaza cyose kimwe kandi yambareje kimwe ni ikihe kibazo ujya ukunda ko abantu bakubaza ikibazo nkunda ko abantu bambaza kibazo nkunda ko abantu bambaza se buriya ibibazo umuntu ambaza nkahita numva bikoze kwa ku byishimo byanjye nk'iyo umuntu ambajije ngo none se vumi kano ka nimero ni gukoresha kuri mama kiriya kibazo niyo nta cyagikurikira ntarumva nyine hari ukuntu kanshimishije akabazo karawe ariko vumiri ubundi iriya nimero yawe iyi nimero yawe ukoresha no muri momo wa mutani isha niyo nkoresha ni ukuri ubwo ndabimenye ko iriya yanjye iba muri momo nushaka ko uzabigerageza niyo nkoresha mo nyine uze kumfasha ndebe uko igikora mwana aho kabaza we nyine hari ukuntu mba numva gasona neza vumiriya ninde ukwambika ndunyambika ninde unyambika ndiyambika kwiyambika mvuga uri mukuru ntabwo uri umwana wo kwambikwa ariko se reka tuvuge ukuntu wambara wikomoraye cyangwa ninde muntu ukugira inama akavuga ati ariko ukwiye kwambara utya uwo niwe mvuga ngo ninde ukwambika umuntu ungira inama ku myaka yanjye akambwira ngo mbare uko ntawe pe uko wambara uko bikomora nshobora gutekereza ko mbikomora kuri mama wanjye kuko kuva kera nkiri umwana nyine yantoje kwambara nkikwiza singende nambaye ubusa hafi y'ubusa singende hafi y'ubusa mbikurana n'inyo urankunda nyine kwambara nkikwiza ubwo navuga ko ari mama wanjye niyo wazingiriye ubu ngubu warakuzemo nakwambara umwenda ntabwo nakwambara umwenda ngo awuntuzemo kandi ku myaka yanjye ntabwo nakwambara umwenda nanjye mbona ubangamye iyo umuntu yambaye ubusa arabimenye iyo umuntu yambaye hafi y'ubusa arabimenye naba mu rugo nambaye hafi y'ubusa koko nkaba ntabizi ntabwo biri mu mahitamo yanjye yo kugenda nambaye hafi y'ubusa ibyacu by'abadivantiste dufite inyigisho ivuga ko kurya inyama ari bibi yego hanyuma rero nzi umubyeyi wabwiye abana be ko kurya inyama ari bibi ndetse atazanazibahahira kandi ibyo simbimugaya ariko kubera ko atagerageje gukora uko ashoboye kose ngo yigishe abana ububi bwazo wenda abana bifata nk'agahato bazirya ahandi bo barazigurira bakazirya donc we avuga nk'umubyeyi akavuga ngo ndavuze ngo ntimukarye inyama ndavuze ngo ntimukarye inyama aho kubabwira ngo dore bitewe n'aho isi igeze ibintu byaranduye dore ingaruka zo kurya ubwo burushete mwirirwa murya dore ushobora kugutera indwara mu buryo bumwe cyangwa ubundi bakavuga ngo ndavuze ngo umwana w'ubu wo muri iyi myaka biragoye ko iryo jambo yapfa kuryumva rya ndavuze ngo rero bibaho kenshi rwo n'urugero nari ntanze ngo ugerageze kumva ko bibaho ko hari ubwo abana bategeka ababyeyi bategeka abana kuyoboka idini mbere yo kubigisha kuyoboka Imana ni nacyo gitera uko kugongana ababyeyi mu ntangiriro z'abana babo babigisha ibyiza by'idini aho kubayobora kuri Yesu
bigatuma bagongana bibaho. Vumilia, ku rwego ugezeho uramutse ubonye umuntu huye n'umwana, umwana akaba ari talented, afite impano, ukumva araririmbye bikagukora ku mutima, ukurikije uko yenda wiyizi n'uko ukunda kuririmba, niki wamufasha? Niki namufasha? Akaba ari umwana uri aho ngaho, icyo azi ari ukuririmba gusa, nta kindi azi uretse no kuvanga yenda nta mafaranga afite, atazi ko habaho no kujya muri studio abantu bakaririmba nyine indirimbo zigasohoka, icyo azi ari ukuririmba kandi ukumva arakuririmbye ku mutima. Bode kye kibazo ni kugisubiza muri aka kanya, uwo mwana namuguyeho araririmba numva nyine binyuze mu nda neza, akanumva kanyuze mu nda gutya kubera uburyo yaririmbye neza. Rero naramubonye, rindira uzarebe icyo mukorera, rindira uzakibona. Uzambwira? Nzakubwira. Urakoze cyane. Vumilia Mfitimana ni umuhanzi kazi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi niwe twaganiraga, namwe mwese abari mudukurikiye mwakoze cyane kubana natwe. Iyi ni Itabaza TV, naho njyewe nitwa Sami Celeste. Vumilia, wakoze kwitabira ikiganiro. Yego, murakoze cyane. Kandi turizera ko n'ubutaha nitugukenera rwose uzaboneka. Yego, nzitaba. Hari abantu ushaka gushimira? Abantu se bagufashije mu by'umuziki wawe? Bariyizi abantu bamfasha mu buryo bwose. Njye buri nkunga yose umuntu anteye nyibara nk'aho ari nini. N'umuntu ufata indirimbo yanjye nasohoye agafata link yayo akayisangiza abantu, burya aba yamfasheje. Uwo muntu ndamushimiye, ahantu hari Imana imuha umugisha, ibyo akora mba mbyubashye. Ari abamfasha mu buryo buri finance, Imana ibaha umugisha. Ari abampa ibitekerezo, comment zanyu nazo ndazubaha, Imana izibahera umugisha. Ndabakunda. Amen. Hari ikibazo wari witeze ko tukubaza tukaba tutakikubajuje? Oya, ntacyo. Koko? Ntacyo. Mugire ibihe byiza, Imana ikomeze ibarinde.